Mwese uri gushaka ngo agukize? Akize se ndarwaye, cyangwa ni wowe yakiza? Dore ko mbona wishwe n'uburozi. Baba we, mbega ijambo ringiye mu matwi we! Kandi uvuze ngo uranyize. Bag yanjye se? Ariko urabona iyi telefone y'uriya musaza wari wibye, urumva ari bukumarira ikiruka? Gakaraga inyuma uziko cyangwa nkuruke wangije. Iyi telefone yanjye ntabwo uyizi. Bwiwe n'iki ko utahinduye pochette cyangwa anti-broke? Cyangwa uhanyuma. Tuza muze, ntabwo wampa mama bwa kabiri, kuko bwa mbere Imana yaramumpaye. Nubwo Imana yamuguhaye, ariko njye namukwambura. Niba nshaka gusa ko utaruhuka, fata pene n'ipepo ukuntu ufata kuka andika Smart Cast TV, comedy style, twebwe twusa ikivi, amagambo y'ubwenge niyo ntero kubasetsa, niyo ndahiro. Comedy style, Smart Cast TV, comedy style, Smart Cast TV, comedy style, channel nziza ya comedy. Ndetse gato, ndabona mvuye na sogokuru, ndaje muvugire. Uze kumuhagarika se bite? Kumuhagarika bite? Ugomba guhagarara. Sinzi impamvu wifata ukajya kwinyuza ku muntu cyaho nkandi wewe. Mba ndi muri business, umusaza, mumbabarire kubona ari njye n'abasuhuje. Ahubwo nimba ari icyo warumbabajije, reka muhamagare mbere, wenda nikomereza akazi. Uhamagara iki? Nta muntu wemera guhatinyuka ukajya guhamagara uri kumwe na Kikongo nyine. Kiko? Yeah. Uyu musaza, bite byawe? Perezida, niyo telefone. Ni iyawe? Iki? Wamfashije kuyigura. Oya. None se Ko nta gasuzuguro wewe. Wakarabye se? Kwiki? Wakarabye? Uko ndi kose, ubundi ibi bintu bashyize mu mutwe ni ibi. Se ntukankorere mu mafaranga? Ikiriko amafaranga yayo wowe waranyibye. Nagize ute? Uri umujura. Ntabwo niba abasaza. Ukuntu ungana gutyo bimeze nk'ubujura wewe. Ubwo se ufite iki? Gwiki? Uwakwiba yakwiba. Ahubwo se Iri kote ryacitse. Irihe riko iri ngiri Kikongo generi? Rinete za 200. Izihe? Ese we nakwiba? Wambaye izihe? Ahubwo ushaka ubuhe bufasha nguhereze? Ubwiki wowe umfashe? Ufite amafaranga wa musaza? Ndagutimbura. Eh? Urongera kuvuga andi magambo, ndahita ngutimbura. Ni ukubona urushije rwaje imbere y'intare. Aho timbura turebe. Nuko gute? Timbura turebe. Mva nkubwire, urongera kuvuga irindi jambo, ndahita nguhanyura. Tuza muze, ntabwo wampa mama bwa kabiri, kuko bwa mbere Imana yaramumpaye. Nubwo Imana yamuguhaye, ariko njye namukwambura. Babivuze ukuri ko kurushishi rwigerereza inzovu. Ubwo se wamunyambura witwaje? Twazi ikirundi. Ikintu cyose ubikemuze, cyakoze uri icyo ntazi, kuko ndabona amakote yaraciye. Ndetse muhangana y'imbwa kunkorera ku gatuti, uritonda ukankorera ku gakoti gakeya wamegire. Ako se muze? Gatwekere. Wowe nimba ubasha gutukana ibitutsi nk'ibyo ngibyo mu busaza bwawe, ukabuzukuru wawe n'abana bawe bavuze bimwe. Birakureba. Wajya ugira discipline, ukamenya ko ukuze. Hanyuma se discipline wowe ugira ni iyihe ituma unyiba wewe? Ariko se muze, bundi nakwibye? Wanyibye iyo myenda wambaye. Se n'est pas possible. Kuramo wowe. Njye nambarana n'umusore. Vanamo, nkuriramo imyenda wewe, nkuriramo imyenda. Mubone nitonze. Iki? Iyo ndakaye. Wangira ute sa? Wangira ute wewe? Nyica. Ariko wa mana yo koko wagishe. Ese urabona ushaka kunyica byihuse? Muze. Bakwamwirimbiri wanjye maze we uratinyuka ugakora mu ijosi rya Kikongo genera. Aba yarambwiye ngo iki? jya wubaha abakuru. Iki sa iki? Kandi muze, ndakwica nkwireke. Ariko ko ufite umutima. Mu buzima busanzwe ntabwo ngira umutima mubi, ahubwo n'ibisaza nkamwe mu wune. Hanyuma se nimba ari twe tuwutera, wazaba uranduye kugira ngo utamere? Ntabwo nawurandura, kuko mama ntabwo yantoje gusuzugura abandi. Iyo yaba uri hasi yanjye cyangwa tungana, izuru mba narikuyemo. Urakuraho ikiriko cyawe, uratinyuka ukankura no ku munwa. Uwo se ni umuntu? Iki? Wagira ngo igishonda ntuzi. Ntabwo nakivuga kuko ni amazina. Ibyo bivuga, ari kumereza telefone. Wamwirimbiri, uratinyuka ukankuraho njye, ukankubita urushyi. Wambwa muze. Mbega icyana gitoka wewe! Se ntutume nkubahuka. Iki? Ntutume nkubahuka. Iki urakosa? Ungana na data wambyaye. Yeah. Ariko ugiye gutuma ngusuzugura none. Unsuzugure iki? Basi nsabye imbabazi. Waretse nk'igihe. Ni imyenda yanjye, uve hano wambaye imbogisa, ndakubabarira. Muze, ndagiye, ariko ntumpagare. Ujya he? Garuka! Ujya he se? Ariko cyawe wewe ujya he? Ibikoma biwufite mu mutwe birakuvamo. Waretse kuzamura isukari. Uri gupfuka musenge, pfuka musenge hano wewe. Pfukama. Ariko Mana yanjye koko, uzi ko ngusenga kandi unyumva, wankijije uyu musaza namwicara ahangaha. Satani. Hanyuma Imana igusubize ngo ukihaguruke. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Igusubize ngo iki? Nabyo ngo mbanze ngusekure n'ibikundi. Ubwo sekuru uransekuza iki? Ese ntabwo ubona ko inyuma haciyemo? Mwese uri gushaka ngo agukize. Akize se ndarwaye, cyangwa ni wowe yakiza, dore ko mbona wicwe n'uburozi? Baba wumveka ijambo ringiye mu matwi we, wa musaga urananywiriye kwicwa n'uburoro wamuhimbiriwe. Ntabwo ukwiriye nabwo, ahubwo bwamaze kukwica. Gatwetere. Iteka ryose. Gatumburunero. Nawe waranatunze se? Ati imbizigo kicwe n'uburoro, kanunure kwikorera inda mu mutwe bwanjye, toka tokimesa. Ba sogokuru bacu bari abakera. Kuramo iyo myenda yanjye wewe, kuramo, gira vuba, kuramo. Ndimo ndarakara. Ibyo bintu ntacyo. Ndimo ndarakara. Marire bikumarire iki? Muze, ndimo ndarakara. Urakazwa n'iki rikosa? Urakazwa n'iki? Ongera unkoreho. Eh, iki? Nguhaye rimwe. Napfuye rimwe. Kwa jina la Yesu. Muze, nakuretse kare kose uramenyera, ariko ubu ngubu izuru narikura, ingoto nkayica. Ako Bone, Bone. Boneri iki? Ni wowe kandi Bonere usigaye nk'urumogi, uratinya ugafata umusaza ukamuniga papa wakubyaye. Ndebera nawe ra. Muze, mwapfuye iki? Uyu ntabwo ari umusaza, ahubwo ni gato. Afitiye telefone. Ahubwo ufite telefone? Eh. Telefone yawe? Yaje mu rugo anyibira imyenda y'umwana wanjye wiwe. Reka nkubaze ikibazo kimwe: hano turi mu Rwanda, turi muri Kongo? Aseke. Uraza ukaka umusaza telefone wowe? Akanya kagwane yanjye wewe. Cyashana uko mwiratana izo mbaraga sha. Munigure. Iyi telefone ntabwo yize. Turi inshuti. Iyi telefone ntabwo Uretse yize. yizana hano. Munige. Reka nze, umva, uretse kanze muze hanze. Eh. Bava hano ubaze. Eh, akubaze. Ako se ntuka ko Bone, reka njye nkwibarize ikibazo kimwe: urarinda ufatiranye umusaza ukamwaka telefone, naho ugeze koko? Ukararinda. Ubu utangiye kurindagira, Bone. Karindagire nawe. Utangiye kurindagira. Ariko je buriya nta kintu, urambabaje, urambabaje. Uriya musaza wari kureka nkamunyuka, urabona igigero y'umusaza ngo iramenyera. Umunyuka hano turi. Ntamunyuka. Hano turi mu Rwanda we. Ah, ntabwo turi muri Kongo. Ariko ibyo bintu wizahishwe n'ibiki bya Kongo, Kongo, Kongo? Ubwo Mu nyine Rwanda wibagiwe RIB. Mu Rwanda bavuze ko umuntu agomba kubangamira undi. Nyine mwebwe muza mwikanisha ngo muri abasore, nubwo turi inshuti bro, aho ntabwo twaba turi. Ariko utangiye kuba telefone z'umusaza, rakaraka aho. Buriya Ntabwo uzidira ndi- mpombeje, uzidira mpombeje. Ntabwo ureba rya shyamba rya Gakwisi? Ndaribona. Nari ngiye kurigura, ndimo ndagenda mvugana n'umushora, barishyize cyamunara, windeba gutya uri kumva? Boneri, Boneri, inzu wowe urigura. Erega mwana, duherukana kera, ubu ngubu amafaranga yariyongereye bro, ubu ngubu cash ndi nazo. Yego rata, kubera wirirwa ufata abantu ubaka amatelefoni mu nzira, nicyo bishatse kuvuga. Telefone yagura ishyamba se? None se ubwo se ni ubwa Ubwenge mbere waba ubikoze? bwacu, ubwenge bwacu. Sasa rero Boneri, Telefone wakibaza yagura ishyamba zingana iki? Si turi inshuti? Agakaraga inyuma muzinga. Nako Boneri, si turi inshuti? Ariko inshuti yanyu, inshuti Akurangiza. wawe uri kumbuza umuntu wanyengejeho. Yego cyangwa gutyo? Wenda da twari inshuti kera, sinzi nimba ubu ariko bikiri. Igitekerezo muzanye, reka ngende mvugane n'uyu musaza, urumva? Wowe ugenda harajya kwa Rugira, ufata akabyeri kamwe, ndaje tubivugane, na telefone zawe ndazizana. Yego Urazana cyangwa telefone zanjye se urantwaza? Wowe umufuka wawe. Ase kandi uvuze ngo Uri uranyize. bage yanjye se? Ariko urabona iyi telefone y'uriya musaza wari wibye, urumva ari bukumarira ikiruka? Gakaraga inyuma muzinga cyangwa nkuruke wangije. Iyi telefone yanjye ntabwo uyizi. Mbwiwe n'iki kutahinduye pochette cyangwa anti-broke? Gahindurwa uruhu, wakigoryiwe, pochette yanjye ntabwo uyizi. Yego nyine ndayizi, si yandi isa nka orange se? None se wakigoryiwe, iyi ngiyi isa neza, iyi ngiyi urabona atari orange mesine? Nsigaye nzifite ari ebyiri. None se Bone, reka nkwibarize ikibazo kimwe: uretse ko ufite iPhone cyangwa niyi warayibye sha? Ariko ndayiba nyibiki iPhone se? Ntabwo umuntu ahindura telefone. Okay, zibaye zingahe? Ebyiri? Zibaye ebyiri. Reka mbanze mvugane n'uriya musaza, urumva? Wowe genda ujye ufata akabyeri kwa Rugira, utarenza byeri ebyiri, nubona ninze uze kundeba, uransanga hano. Kandi ubanguke, kuko niwe zose uri buzishyure. Twayikize akibaza bagufunze, nkabura inshuti yanjye Rukara, nababara. Oya we, nta kibazo rwose, wumva utuje, ahubwo ubanguke. Umva se, ushishije n'akagakomande. Umva, wumva utuje, si burushete cyane? Eh. Ariko urarya ebyiri ubyibuke, kuko ngiye ngomba kurya eshatu. Naribi. Sawa. Ubwo genda. Erega ndakwemera mwana. Nanjye Rukara. nuko. Banguka kinwanya. Sawa sawa. Satani. Ndapfuye we! Ubwo wabwimbye wagiuza buhoro buhoro, ubona ko ndi mu marembera, gatwekere. Umuginga twamwemukije Kigali tuzayipfiramo bro. Ubundi njyewe njya gutera inanga yawe, mama wawe naravuze ati: "Mbyaye umwana uzamfasha mu mwuga." Ukuntu rero mutekeye umutwe, ubwenge agenda ajye kubafasha akagera kwa Rugira. Ayibonye? Iyindi wayizanye. Yamaye nka data, ndabimwatse rwose. Kwa turi inshuti nyine, abagomba kunyizera. Mbese bibike mu mufuka rero. Bya bigoryi se biri? Wamwirinde, uri wowe barajya kunyica ureba. Hagarara hano ubanze ubwire neza. Nta soni. Oya, hagarara hano, hagarara neza ubanze ubwire. Ubwire bajye kuniga muzehe muri he? Oya, buretse. Wowe Tukwizeye. Unyizeye mwabicucu cyangwa? Nta gisore muzehe yari yiyongoje, mwabonaga kimeze gute ariko? Wagitinye. Hasi si we garafure. None se ubwo reka mbabwire. Urumva? Uyu si papa. Mushayo ngo bazamwice, rero twe turimo irangire. Wese kuki ajya kwiyongoza igisore nka kiriya iyo areba? Wowe umaze iki? Wowe umaze iki? Wambaza? Umaze iki? Ikibazo cyawe Daddy, wowe Daddy. ni wowe mukuru. Karame mwana, Ubundi muceceke bana. Daddy, ubundi bajya bavuga ngo kubyara imbwa. Simbizi. Yani yanyu. Mu byana bingahe? Nose ndebera ukuntu rurungana. Ariko hagarara, oya, hagarara. Oya, banza uhagarara. Ninkorera ku gakoti wanjye, geraho ni mukuru wawe ugomba kunkoraho wenyine. None se ubu ngubu garafureri twavuga ko tumariye? Nyine, umva, ahubwo Uretse- natwe tukaza nyuma. Please, please, mwumve deal ukuntu imeze. Ibintu byose byakemutse. Ba cya kintu nimuzakibone kuriya. Ni igisore ariko nubwo ari igishuti cyanjye. Aya, nka cya kiba kigumugenda kikakuniga. Umva, mwumve. Cyari kibishe. Turazigabana zino fone. Icyoka. Tuzigurishe, tuzinywere bwana banjye. Ubundi ni ibi bizatubeshaho muri Kigali. Harimo neza. Maze imyaka 80 nteka imiti. Ahubwo tuzigurisha amako twajya n'icyenda. Turaguha amafaranga yo kujya mu ishuri, turamuha. Aho kitavuze ngo kijye kwiga ngo hanga guke. Kwiga se? Urajya kwiga wa mbesire, tugende wumve. Ntugomba kuburana. Tugende, tugende. Turi kujya. Mwebwe muriruka boro, mwewe mwazifashe se bikababaza. Mwebwe mwibarize, mwebwe bari sibyo simunduta ibaze kuza ngo mugabane, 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 mugabane. Ariko sha tutagabana. Mugabane, mugabane. Tutagabana se? Jewe umva se, njya gufata ziriya telefone. Tugomba kugabana 100%. Aya. Tutaringanyiza. Uri mu biki? Ceceka. Iki se kandi? Ati wigira ubwoba, njyewe wewe mufite iki kibazo cyangwa utinya abantu bari bikemura? 100%. Jewe nyine genda ubikore nyine. Wapfuye. Ni wowe niyo shumi yonyine nizera. Epe wizera umwana w'umuntu avuma. Boneri, ndagukunda cyane. Uzankundire kuzimu.